mu Bufaransa no mu kipe y'igihugu nabonye hari inkuru ebyiri zikomeye reka mbanze mpere kujyanye n'imyambarire biturutse ku kiganiro mugabe twa Jerome Roten yavuze avuga ati wenda ibijyanye no kwambara nta kibazo ariko ngo konatewe yaramubabaje cyane none se ribaze mu kipe y'igihugu Bufaransa hano bakora imyitozo haba inzuki Kuna bonyeri ambe nk'abavu. Yana jira kunda ya defense ariko ntabwo bikunda. Nyiri kibazo mbaza. Arahantu abinzuki. Ari inzuki zari zaciye tuvuge tuyendera ari mu kuzikwera. Iki kintu kijyanye n'imyambarire y'ikipe y'igihugu Bufaransa. Ubu ninde wakiyenduje abagenzi. Nijire kunda. Ninde wabizanye ubundi kwambara kunda. Uje guriya mu ikipe y'igihugu kunda. Narondise nije. Washatse kunda. Konate yabikoze nabi. Ukamwereka ba. Konate yabikoze nabi. Abavumvu murabaze. Nikori yambaye. Mbere ya interview. Bino bintu byadutse. Ya interview yarikoze yambaye kuriya. Oya interview yako zamaze kugikura mu kiriya kiri. Yafunguye ko nakayafunguye gutya karisa akamashini. Yafunguye gutya akamashini karamanuka. Mbona zohore y'umutwe. Abakinyi mu Faransa bufite mwabantu. Hatagize igiko. Umuntu wabasha ko tozi gidesha bwo nyina. No, nabe byamunanisha. Nabwo ni wowe nyina abasho. Umusharura vahe. Undi mutoza waza imyitwarire y'abagabo n'imyambarire yabo. Yaba kwitakana bibi. Birasaba rero babashakire prefet de Didonga ho ndebera mu bibi. Didier de Chana sasa n'ukuru. Ari ndi yambaye akabote nika. Ntiye Japani. Ari ndere amakabote. Gidebera n'ukuru kw'Imana. Ariko noza konate yakoze ibara. Rani byo kombera nk'abavumvu bagiye gushaka ubuki. Uziko wagira ngo iyi ngiye yakabote. Oya yaje Japani itangaje nk'abantu. Yambaye agakote k'umuhondo. Naza muri turengere yewe akabote. Uravuga si iyi yego to kumuhondo eh yakagakweto kiki nkabaga nka Kenya West iyo yibera inkweto y'umweru eh ariko ndumana ari mugufi yakora naho igera iyo yibera umuhanzi koko ariko kiri je bita showbiz konato yakoze ibara bira ni yo kwambara nkaho umuntu agiye mu nzuki ntabwo bizaga nazo wiri ayitwimye eh iri mu nzuki wajyanga giye nko guhakura cha konate ujire kunde No urebo kuguru kuri mwije. Ubundi jire kunde nako nate ninde mukuru hari. Bese ni bangana. Akaba ari kumwigana. Aha. Ari yavuze ngo karana karisani. Cyakora. Umuntu wabasha gutoza abahungu n'igidiye desha wigina. Arabatoza ababyazi kifwa. Uri kubona ari kugura kibazo. Undi muntu nyiri umuntu ubasha kubakira akabona ko imyenda bari gukora. Ni dede. Undi muntu yanabikubita akabica. Nukuru kwa ndumutoza zana mapingo. Ndumutoza, ya zana mapingo. Wajiangari mbala sesira nganu. Tunduni tukwa natuwa tukwa yambarie neza. Mpavande. Muzanga nga inge nkunku. Hasariba. Kamavinga ya yaja yambaye neza. Kamavinga. Iwa mwana fofana. Polise. Mpavande. Mpavande. Kuku. Ii, ngungu, fofana. Sariba. Bundi mwini jena yambare hapa papa. Wamunye zama wabagata tu. Nayo muzungu Samba. Jerome Roten. Jerome Roten aravuze ngo iyo uje mu ikipe y'igihugu. Reba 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 ngo ndebe. Wajya ngo rewamubwiye ko inzuki zaciye. Iyo gatuma muri kwinjira zikomurya. Aravuga ngo Jerome Roten aravuga ngo iyo wageze muri equipe de France. Iyo abashe kwinjira muri equipe de France, ukinjira na Claire Fontaine. Ubaye umukinnyi w'umukadre. Yego. Sinzi ko umuntu ukuntu yabivuga mu kinyarwanda. Umukinnyi mukuru. Ubaye umukinnyi wajye mu kiciro cy'abantu biyubaye ati none iyo uje Claire Fontaine ukwiriye kuza mu myambarire yiyubaye ati rwose nyanki ibyastire nta kintu bintwaye yari natanze urugero avuga turebye nkuko Marco Stram yaje bira ntago bikabije ati ariko nka Konate yaragiye guhakura anje gushaka ubuki kabije ibi rero byatumye yitwa Jirikunde aravuga ati giye kuva ndu mwana nkunda ibintu bijyanye no kwambara abyaza ariko nge ndu mu styliste niba ariko nabyi Jirikunde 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 narabize oya ni Jirikunde wagiye gusobanura narigize muravuga ati asobanura cyane byinshi mu kiganiro n'abanyamakuru narize none korate mu avuga ati oya giyewe nakuze ndu mwana ibintu binashobaga gukora ni ugukina umupira no kumunyamideri nigo buzima bwanjye kumurika imideri eh no kumurika imideri ikibazo rakikaba ngo ko Didier Deschamps ari ubashyigikiye cyane nakindi kintu Didier Deschamps ntuye yababwire ga ntago yabakura n'ese nimba bamugara nka akunda ahubwira ati kuva ndu mwana amuhindure akuze
deda muhindura akuze deda ahubwo ngiye ukuntu abigenza kugira ngo abashe kumanaginga abantu bahungu n'imyitwarire yabo niyo ngaruvuga ngavuga ni deda uri igitangaza kunda rundi muntu wazana amapingo hano ndi mutoza wazana amapingo n'ukuri kw'Imana n'ukuri bane tuzabara babakubagana babagira abandi bakina ubusanga inyuma bashotora n'abatera n'intuntu umuntu umutwe bicaye deda yarago sha abahungu rwose Ibrahim Konate abahungu rwose cyabaye ikibazo gikomeye cyane cyabaye ikibazo gikomeye cyane ariko ndanoza nayo n'umukritika arakritika cyane je le mérite n'arakritika cyane n'umuntu uhora muri critique pe zumvikana se ari ni bintu no ese nk'ibintu by'imyenda rajya kwikritika ushaka icyo wabyihore birasanzwe uzakritika uzakritika umusaruro uko umukinyi yaje nuko yaba yambaye byo si ibintu wenda watawe umwanya cyane nubwo wenda nabyo wenda bifite bijyanye n'indangagaciro yenu ariko subira indangagaciro z'abafaransa nizahubwo ko ari kugendera indangagaciro basitinze zirahari wenda bahere kuri izo ngizo ariko ngiye nibaza ko yakwiye ko yibaza ku musaruro cyane kurenza uko yakwiba yakwitwara bavuga ko bishingiye ahanini bikwirukirana nyine bikinjira no mu musaruro wa iki nakibazo reka dutegere turi aho bihurira banego gutsinda Israheli banego gutsinda Ubugereki azera nabihuze na ya myambaro n'uburyo bari cyaje byakumvikana byakubwira ngo nanga gutangira kuba kritika mbere uko bambaye nika abahungu abahungu babirabura abafaransa niko bitereye twarabibonye ko abajene bandi baburuhurwera babazungu ntago ariko kunda koza bambaye urebye rushaka kuvata kuri ngo uyu musigayemo uyu wo muri Nice Jonathan Klaus uko yaje tandukanye uko Grizu yazaga uko Olivier Giroud yazaga uko boss wawe yagiye igororis bagitandukanye ariko ugasanga nyine Pogba azaze yambaye ijipo nawe usanga Pogba nawe yambaye ibintu bitandukanye n'iby'abandi none nanga iyi kipe irimo abajene benshi isi kandi turimo tugana bano bahungu ikintu cya mbere iyo baze gukina umupira nta kindi kintu nta wundi mwanya wabona wo kwambara bino bintu byabo Paul Majes babona mu kibuga bambaye amakabutura n'amasogisi uyu munsi rero nta wundi nta handi babibona wo kubyambara njyewe ntabwo nakritika cyane imyambarire nubwo nyine mbabona bino biri fani ku muntu nka Jiri Kunde ku muntu nka Konate kuko nanjye iyo ndebye nanjye iyo ekipe de France igiye kerefotere kiri cyane nshaka n'ukuntu baje bambaye nta kindi kintu reka ni show busy yabo nibwo buryo bwabo abantu bajene barabizi ko nibwo buryo kw'imarketing no gucuruza ibyo bari byo no gucuruza imyambarire yabo iyi ni show business bariko rahe ntabwo yikorera mu kibuga ari mu kazi Mucyuga niko kaza ariko hanza akagomba kwakora show business kugira ngo abashe kumagita ariko ko benshi usanga ari ama companies manini bafitanye n'amasezerano cyangwa asa n'ama companies yabo yo kwambika yo kwerekana iyo mide ibyo nta kintu bitwa umusaruro niwe nagira ikibazo ushaka rero critique ikomeye wahuza umusaruro n'imyambarire we namwe giye byanze ariko nahangaho subungu namukwititse ko Konate nuko nanye murabiri fani ugagritika wenda ko yaje yambaye agakora block y'igitego akagusubiza uramusubiza iki wowe baze kwitonda ibingibi ibyo uri kuvuga ndabyumva ariko byarushaho kugira agaciro biramutse bina balancinga n'umusaruro batanga muri equipe nationale byo bifite agaciro kuko umusaruro ni ngombwa niho hantu haba ikibazo rote navuga ko bakererwa muri ibingibi nyine nicyo Fuad yavugaga niba abakinyi baje bakaza bakaguhereza rezili tushaka uko baje si ikibazo ariko nibaza nyine rezili tabakazibura nibwo noneho bagaruka bagatangira gutekereza ku mitekerereze yabo bijyanye nuko baba babiyeretse kuko nta winjira mu mutwe yabo ngarebe bijyanye nuko baba babiyeretse binjira ese bajya mu isoko bagasanga birimo nanga barabikoresha karaga kwetu nubwo stire y'umukinyi karaga kwetu nubwo ngo sinyanga stire y'umuntu nyine ni ayidizayiningira mu bwonko bwe wajya gukoresha icyo yamaze kudizayininga style nicyo bita kudizayininga nyine design igitekerezo cyawe implementation yacyo ni iyi rero okay eze wabafite handa byambara yabizanye kwa Hans Flick aramubwira ati nzongere oya Hans Flick yarabyanze cyangwa se bakore nka kuri kwa Hans Flick ureza ageze yambaye jezi za wana muri Barcelona buri mukinyi azagambaye ibyo ashaka bakagenda muri dressing room bakiyambura bakambara Hans Flick yarabiciye yabwiye ati no muzajya muva kuri hoteli mwambaye umwenda y'ikipe kujya kuri stade none aba nabo rero nabavuga bati nta kibazo hoteli mugeramo imodoka iza kubafata amazi na Clairefontaine mugiye muza mwambaye mwamaze kwambara ibirango by'igihugu nabyo nabice iyo yari kriteria bagomba gusettinga ntibabikorere ariko niba babona ari ikibazo ariko nangaha mwabahaye umwanya
ahubwo nge kibazo mara nibaza nge abantu bagize crefotere nzababaza crefotere ahoragwe imvura ariko se ko buri munsi bari potinga mu mvura nge ari kibazo cyo nakibaza nzabaza nk'abayinga no bagize crefotere cyangwa Clarisse Clarisse arahageze crefotere yarageze nyamara I Marseille crefotere ni Marseille simples crefotere ngira ngo ibapari ibapari simples ugara zatubwira nge mara nibaza buri munsi ko bari potinga mara rimu mvura niko akabaza nge mara nibaza Ahora ahubwo imvura ariko international break ibikunda kuba mu gihe cy'imvura n'ubwo ko babirije nabahora nimo mbona abanyina amashyamba birukanka haka izuba rya danjera ngiye bitiye cya Clefontaine wasanga ari akantu bavumbuye by'agateganyo rero kapiteni wabo yagizwe umusore w'ikipe ya Real Madrid Aurelio Tchouameni ni ugomba kuba afite igitambaro cy'ubukapiteni ku munsi wa kane bakina n'ikipe ya Israel ndetse n'umukino bazakina n'ikipe y'igihugu y'Ubugereki inkuru yashimishije cyane Aurelio Tchouameni yavuze ati ni iby'agaciro kuri jyewe nagiranye ikiganiro n'umutoza ampize inshingano kandi nditeguye ku